ibiciro bikaba byamaze gushyirwa hanze n'ikipe ya Apple Football Club, ariko ibyo navugaga kuri Yusuf Frache ishobora gutuma abayobozi ba PFC batihangana noneho indi minsi ngiye bitagenda neza. Thierry agomba gutsinda match uko byagenda kose, sino ashobora kubahatiriza gukora ikintu batatekereza ngo meza birashize. Mukura nayo irarara isanzwe irara mu babikira, ntago bishaka kujya ahantu hayirangaza, ntabura irarara Kigali. Ibyo kuvuga ngo izamanuka ejo ngo kwera ku match ni mugoroba. Bro, ejo irarara Nyarugenge barakora imyitozo nirangira barafata kwa Steri bazi Kigali. Mumbarize niba umutwa Gerard umumediateri w'umurundi ari muzima. Yego ko mana yanyu ni urwembe. Mumbarize niba yatsinze igitego mu rutamiro rwa Kigali. Imana Alex na Soteri ari bazima. Baruzuye barakomeye. Mumbarize etibo niba Jay Polly na Zuberi bameze neza. Zuberi na Eritatu. Aba mu scouting n'ubu baracyahari. Baracyahari bari bandi bacha. Reka mabwire ukuntu ino kipe ikomeye rero. Iyi kipe ni kipe iri balanced ku rwego rwo hejuru. Uza abakinnyi bafite ikintu cya mbere bafite ikintu kitwa abakinnyi bafite matirite bakuru bamenyeri iyi league. Donc bazi gukina ya Nicolas Sebwato we agutsinda match. Donc ni urukuta ni miraye wakaba utsinda match ariko Sebwato arayikwaka akubuza kugutsinda match. Sebwato akagira defo yuko atakaza match ubu ndatagatakaje agatsinda bitewe atagatsinzwe kwamba ari batamwizera cyane, ariko iyo akaniye match yawe arayikwima. Uribuka abafana twatumwe twogeza match ya Musanze na Mukura, hari umufana wa Musanze uri wicaye aravuga ati ari ku Sebwato ati kuva yaza ntajya abasuspend. Wabona makarita ajya rwa byibuze ntarwara ati ntajya avunika ahora ati ninde mudutuma. Sebwato aragiye abwira Musanze ati nimuze mutere mwizamu arapangura abafana Musanze. Musanze bararwara barari abafana Musanze bo batekereza ko Sebwato ndakwiriye kuba ari umukinnyi wa Musanze, n'uya mutoza nawe Rotifi nawe akwiriye kuba ari Musanze. Rotifi amakipe amwifuza aho arahantu atarahaye amakipe amwifuza ni menshi kugeza no mu Mavubi ari kuri liste kugeza ubu ngubu y'abantu bashobora kwitabazwa isaha n'isaha kuri zina match za qualifiers. Rotifi no muhanda Rotifi n'umutsi Sebwato Jay Polly Zuber Eritatu barantu atarahanya uri ngo kwikora Musanze. Gerard ndayo kuri baba ari Kigali kwikora Musanze nanze kajya kwicara ngo muri reyo hanyuma ikigali tuzayiganira hejo nabwo tuyiganiriye neza ejo nibwo tuzayinogora. Niyo ngingo y'umunsi, ariko icyo twavugaga kuri Yusuf Rab duta tuninjira kubatoza bagomba kujya muri Rayon Sport cyangwa basabye akazi ko kuza muri Rayon Sport, nuko Yusuf Rab biranashoboka ko yagomba kuba yanasimbura, ntago yabaragira starter, ariko yari umusimbura mwiza ku munsi w'ejo cyane cyane handi navuga ko ayira guhaja amaze kunanirwa. Ariko umutoza kwereka ikarita y'umutuku yahise hindura ibitekerezo ko Yusuf Rab yashoboraga kuba yajya mu mukino, ariko abanye ikarita y'umutuku yagomba kujya gukomeza Mediana kuko ikipe ya Etoile de l'Est yari ikomeye. So hari amazina rero arimo aravugwa anakomeye cyane mu karere ndetse no ku ruhando rwa Afurika ngo arimo arasaba akazi mu ikipe ya Rayon Sport. Kuri ubu Axel natubwira abatoza bombi dufashe n'abantu kumenya amaprofile gusa by'ingenzi bagiye bakora. Ya nibyo, reka duhere kuri umuvandimwe Patrick Alsems. Uyu nguyu akaba ari umutoza ukomoka mu gihugu cy'Ububiligi. Abantu barabyibuka yaciye muri ekipe rero ya Simba, yaciye muri ekipe ya Leopards yo mu gihugu cya Kenya bakunze kwita Ingwe, baza no kurangizanya arigendera. Umwe rero mu batoza bari kuvugwa cyane abantu baramwibuka n'umutoza muremure cyane, umwe mu batoza bari bari ku isi afite metero 2 na santimetero 9 na santimetero 9 akina kintu umupira kera n'umudefanseri yari igihanyanswa cyane. Akaba rero amwe mu batoza bari kuvugwa ufite imyaka irenga hafi 30 atoza umupira w'amaguru aramutse aje muri Sport aba ari ikipe ya 19 agiye gutoza. Belgian footballer kabisa wono wa sore Patrick Kosem za mutoza mwiza EFA pro ni yo risabufite sore bicyusa rwose yatandukanye n'ikipe ya Leopards ku itariki 10 z'ukwa 7 icyo gihe yanditse ngo for personal and private reasons I won't be able to renew my contract with AFC Leopards. Thanks to my prayers, my staff, the incredible fans for the past 2 years, I wish Ingwe nkuko bayita bivugaga all the best. Asante sana. Ubu rero arahari
no mushomeri reka mbyituko harya bose aratubwiye ngo mushomeri no umuntu umushomeri akakavamo umuntu wakoze akazi akavamo no umuntu utarageza akora ntaga bari umushomeri yiswe iki hari umuntu tarabona akazi nyina baraho ashakisha ashakisha akazi rwango ni muzi ko tarakora akazi umuntu warakoze bakakwirukana ubwo ni we umuri umushomeri ariko tarakora kaminuza ugaba utarabona akazi nugabwiye ngo umushomeri kuko turakora kandi ndimo ndashaka akazi so rero karakabyuzemo iryo n'izina rimwe erihari mu batoza ijana ba ijana akore sport irazwe pe abatoza ijana barangije no barengi ijana barengi ijana imeri zirengi ijana basaba kazi basaba kazi osems arimo ariko bakavuga ko ngowe ngo range imishahara ye iri hejo ishobora kugorariye n'umuntu atoje muri Simba ageza muri kimwe cy'akane cy'a Champions League mutoso komeye cyane muri Lopez ahemba bamuhembaga 7 eh ubwo urumva rero ashobora kuba yaragabanyije Lyon Sport yo ni range batekereza ko wenda bashobora kuba bajyamo ariko bavugaga yuko ngo wenda kumishahara we yasaga nuvuga amafaranga ari hejuru ho gatoya ahubwo harundi we ngusaba amafaranga atari menshi rwose kabisa Lorenzo uyu yitwa Kamu Malo Afande Afande Kamu Malo ni captain inspector of police ni captain mu gipolisi cya numu police umwuga CIP yego captain mu gipolisi cya Burkina Faso uyu ni umugabo wafashije equipe y'igihugu ya Burkina Faso mu gikombe cy'Afrika giheruka gutwara umwanya wa gatatu atoza bakinyi benshi bakomeye barimo harijya muri equipe y'igihugu ya Burkina Faso mwe matoza beza y'igikombe cy'Afrika giheruka hanyuma rero uyu ni umutoza wa Burkina Faso bahise amwirukana nyuma y'igikombe cy'Afrika bahise amwirukana abantu benshi bari bibaye akaba ariko yarageze muri equipe y'igihugu yaratoje amakipe akomeye yaravuye muri equipe yitwa USFA cyangwa se Union Sportive des forces armées burkinabé donc ni APRF sahari yego equipe y'isirikare cy'a Burkina Faso yarayitoje zemane mvuga ko ku mwanya wa gatatu yatsinzwe na Cameroon kuri penalty yego yatsinzwe na Cameroon yabaye wakane yego yaravuye muri equipe ya Kadiogo Sonabel ndetse n'ikipe ya Majestic kwayemo ibikombe bibiri muri season 2013-2014 bibiri byikurikiranye club Kadiogo gutoza agiye kubyiga mu Budage nibwo yese nyine sanugiye muri retirement y'igipolisi urumva hariya ngo uyugiye mu wundi mwuga basa n'abagukonjeje ariko anytime igihugu cyakongera gukenera kongera cyangwa inshingano amasano yo gukora ariko amasano ya 66 numwe birashoboka yuko wenda nizo nshingano zo gukorera igihugu nk'umupolisi yaba atakizirimo cyane muri buka bakinyi yarafite ba Bobakar Sawadogo n'ero muzamu cyane abakinyi bakomeye nka Mohamed Konate muri yo kandi nyine muri yo kandi uyu mugabo ikikwereka ko nawe ari profil ikomeye ce n'est pas n'importe qui ushobora gukandagira muri demi-finale ya Coupe d'Afrique ubu ufite ibintu nyine bizimutoza biba bihari ntago byaza bikuguyeho nk'ari ikintu kimpanuka kugira ngo ikipe uyikarifi ijye mu gikombe cya Afrika tuzi ukuntu bivuna none yageza misohoke mu itsinda nina sohoka mu itsinda itsinda kimwe cy'umunani itsinda kimwe cya kane injire demi-finale kame mu ufite ibintu utoza ntago byakugwaho nk'impanuka ni numwe mu batoza ngo bubashwe cyane wa muri Burkina Faso ikintu rero gishimishije ari kuvuga ati note ya 6 gusa niyo muzanya mu note ya 6 y'idolari nje ndahari zerufane wampaga 5500 no gukoma amadolari wagera 5 ni nubusa niba ko niba batoza abakinye umupira kuko hano mfite inkuru ya VOA Afrique ba mukozeho ni inkuru imeze nka documentaire ni Voice of America bavuga ko ngo ku myaka 6-7 y'amavuko nibwo yatangiye gukina umupira mu muhanda nk'abandi bana bose muri Afrika ariko aza gukina ku rwego rwiza mu makrebe ajya atandukanye urumva amakipe twaza uso na equipe ngabo n'ubundi z'igihugu n'umuntu ufitanye affinity cyane n'amakipe ngabo z'igihugu ara mu gihugu cya Burkina Faso aza no kumutoza mwiza ariko nyuma yo kujya mu gipolisi usanga nanone ngo abantu abajene abasore bize abenshi usanga nundi ngo bafite bahuriye n'igisirikare n'igipolisi ngo baraseriva cyane mu gisirikare n'igipolisi muri Burkina Faso ko ni igihugu gifite amateka nayo yajyarangwa c'est un pays des hommes intègres biriya mwene data n'igihugu cy'abantu b'inyanga b'inyangamugayo ni umurage wa Thomas Sankara abajene bose afite formation zose mwebwe mugomba kuba des hommes intègres mugakunda igihugu cyanyu mugakunda iby'iwanyu mukabiha gaciro ubundi naho ngaho bubakiye mugaba abantu b'inyangamugayo naho ngaho rero ibintu bituruka ariko se
turabona za profile turanabyumva nyene koko abasabye akazi harimo na imazina akomeye ariko se murera yo irabatekereza haruwo makuru mufite ikibazo bari rero cyambere yagira rebe ikibazo cyambere rero ishaka kugira wenda kiri no gutuma bigenda mu gahoro atwemeranye ko yagize ibazo by'amafaranga nyuma yo kutabona amafaranga nyene yo kwinjira mu matsinda na amafaranga babaraga yuko rwose bayabonye yabafashije bari bayabari yego rero buriya umutoza nk'aba batoza bamazina ba Osems abatoza nk'aba ngaba ba Malo ntabwo ari umuntu wabwira ngo ngwino wenyine ngo hano dufite staff yindi niba anabyumvise Osems asezera muri Leopards yaravuze ngo mwarakoze staff yanjye akenshi ntashobora kubara abantu be nka batatu azana nabo wenda shaka kwemera imyanya imwe muri club abayikoragamo bakayigumamo akubwira ati wenda umwungiza wanjye direct akenshi umwasista wenda n'uwa fitness eh wa fitness agomba kuba uwanjye babiri cyangwa batatu arabizanira ubwo kugira ngo abo bazi kwizigira nukubwo abari bari muri iyo myanya bakoranye na Zerfani nk'aba bawade twavugaga bagomba nabo kubanza gusesa kontra zabo etegari kubaha amafaranga kuko ntako zabakoze ubwo hari ugutekereza exit yabo mu buryo bw'amafaranga nicyo yatekereza kugira ngo ibone kwinjizamo wenda iyo staff y'abandi bashya icyo ni icyambere cyo gutekereza icya kabiri wade ntabwo bahita babyihutisha cyane wenda kutamuha chance kuko n'ubundi ni championa they can test him barebe niba ashobora kuba yayisigarana why not wenda niba abana muzana nk'umutoza wenda nka rwaka cyangwa n'undi wamwungiriza w'umunyarwanda byoroheje ariko abanze wenda bagerageze barebe uravuga badese wadari ko ntabwo afite ibyangombwa ariko si ibyangombwa muri Ferwafari umuntu koko uri kishyura na cya gitekerezo cyane rwose kuko ngo yakoreye b ya kafu ntabwo kubaza muri club licensing ubu ni ikintu mu Rwanda ugitekerezaho cyane rwose gicumbi yagize kamarade afite se yatoje umwaka wose ariko ari cyo kintu ntabwo bikiba mutoza ntabwo kirenza byo se kari kwameze none se rwose afite iyihe kirasawa gasogi afite b bavuga ko mu Rwanda ari a oya mu Rwanda b iremewe b none se wade afite iyi yakoreye b ntarayibona nibyo nkubwira icyo rero icyo gihe umva ikikora iravuga ngo turimo turashaka umutoza bagasaba nk'amezi atatu muri icyo gihe ibintu yabigenda bisobanuka basa n'abari kugerageza barebe ese yaba umutoza gusa igihe hari rero birasa naho ibyaba batoza ngo izafata profile nini ntishaka gukora ikosa kabisa niyo mpamvu twafashe amazina abiri nubwo hasabye benshi ariko nabo ngo bari gusibla ama profile manini gusa